winjiye mu mwanya mwiza wo gusenga birashoboka ibyakuzanye nkaba nashobora kubikora. Yesu ashimwe cyane. Amen. Urabaza muri ikibazo cy'ubukene, baza muri ikibazo cy'akazi, ikibazo cya mariage, ikibazo cyo kuronka ibyo kurya, ikibazo cy'amahoro mu rugo, ikibazo cy'uko abarozi babyasiye, ikibazo cy'uko bagiye bafungura kuza bakabahereza imiti itandukanye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ikibazo cyo kuronka abadangariza, ikibazo cyo gukora business, ikibazo cyo kuronka ubwenge mu ishuri, ikibazo cyo kuronka akazi, ikibazo cyo kuba gukora test bakayimenya, n'ibyo bibazo bitandukanye. Yesu ashimwe cyane. Ikibazo cyo kubona visa, ikibazo cyo kujya hanze, ikibazo cyo kubona ya pasiporo cyangwa y'indege, n'ibibazo bitandukanye. Yesu ashimwe cyane. Ibyo bibazo Yesu Kristo ari hano kugira ngo abyishyure. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'ihumure wabaza kuryumva nuko ibyo usaba byose byishyurwa mu izina rya Yesu. Niba ufite kwizera ibyo usaba byose byishyurwa mu izina rya Yesu. Amen. Ari akazi uzakabona mu izina rya Yesu. Uriko urabyumva? Imana icyatumye ikurema igushyira c'est pas pour rien. Ntiyakuremye kurye ngunywe uryame ngo winezereze ugende ku bagabo ugende ku bagore. Si ibyo Imana yakuremeye. Yesu ashimwe cyane. Hari icyo Imana yakuremeye. Amen. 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 Hari misiyo Imana yakuremeye. Yesu ashimwe cyane. Hari umuhamagaro Imana yagushyizemo. Nimba ari uwo kuririmba ni uwo kuririmba, nimba ari uwo kwigisha ni uwo kwigisha, nimba ari uwo kuvura ni uwo kuvura, nimba ari uwo gutoza amakori ni uwo gutoza amakori. Hari ikintu Imana yakuremeye. Yesu ashimwe cyane. Nimba ari uwo kuzana abantu ku Mana ukabazana mu ngoro y'Imana bagakizwa. Amen. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Sinzi abantu baze gutumira mu nzu y'Imana uko bangana ntibuzigugere, ariko hari icyo Imana yakuremeye. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Rero hari icyo Imana yakuremeye kugira ngo ibintu byihute. Hari itangana cyihuse babita mu kirori kugira umuhigo. Amen. Uzaba ari Imana cyangwa kuko urasenga ari Imana ati Imana ndagusabye iki, ntukibonera nanjye ndagukorera iki. Yesu ashimwe cyane. Amen.